Njya no ku zindi nzibutso nyinshi. Ikigaragara cyo ni uko abantu bakoze jenoside bari bambaye, niba navuga ngo sinzi ruriya rwango cyangwa se buriya bunyamaswa ahantu bwaturutse, ariko ntabwo bari bagitekereza. Mpamya ko batari bagitekereza, kuko gufata uruhinja cyangwa se gufata umuntu nyine utari bukurwanya ukamwica, byo byonyine ni ubunyamaswa. Rero ntakubeshye, njyewe ahubwo nkunda cyane kumva n'ubuhamya kugira ngo numve uko byagiye bitandukana, kuko buri muntu aba afite ubuhamya butandukanye n'ubwundi. Rero bari abantu bari inyamaswa pe. Abantu bahakana ko jenoside itigeze iba, basi nibe mwumva biri mu mitima yanyu, nimubigumanemo, mwibivuga, kuko kubivuga muhakana ko jenoside itabaye, n'imibiri y'inzirakarengane iba iryamye aha ngaha hirya no hino mu gihugu. Dufite inzibutso nyinshi ziryamyemo imibiri y'Abatutsi bazize jenoside yakorewe Abatutsi.